Haleluya! Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe. Bene Data, twongeye kuba muri cya gitondo cy'umugisha, dusangira ijambo ry'umunsi. Iki gitondo nongeye kukubwira ngo Yesu Kirisito aragukunda. Ariko icyo ushaka ko tuzirikana muri iki cyumweru ni uko tuvuga ngo Uwiteka yita ku bamukiranukira. Ndashaka kuvugana nawe nkwibutsa ko Uwiteka yita ku bamukiranukira. Ndashaka kubwira mwene Data, shishikarira gukiranukira Uwiteka, nawe azakwitaho. Haleluya! Shishikarira gukora ibinezeza Uwiteka, ntabwo azakurekura. Uwiteka akunda abafite imitima imukiranukira. Haleluya! Reka dusome iri jambo. Ndashaka ko aho uri bube uri hose uyu munsi wongere utekereze: Uwiteka anezezwa n'abamukiranukira. Natwe ubwacu nk'abantu tugira abana, ariko umwana utunganye anezeza umubyeyi. Natwe ndashaka kukwibutsa, mu byo ukora byose dukeneye umugisha ku Mana, dukeneye gufashwa n'Imana, ariko ujye uzirikana ko Uwiteka anezezwa n'abamukiranukira. Ntiwibagirwe yuko Uwiteka anezezwa n'abamukiranukira. Bene Data, ntitwifuze kubona umugisha w'Uwiteka ariko twe tudashaka gukora ibimunezeza. Iki gitondo ndagira ngo usengere umutima wawe kugira ngo umutima wawe ukomeze gukiranukira Imana, uyikiranukire mu gato no mu kanini, uyikiranukire mu bishoboka byose, ukiranukira Imana. Reka dusome Zaburi ya 92, 13, 15. Umukiranutsi azashisha nk'umukindo, azashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Bazagumya kwera no mu busaza, bazagira amakakama menshi n'itoto. Haleluya, haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwira hano muri Zaburi ngo umukiranutsi azashisha nk'umukindo, umukiranutsi azashisha nk'umukindo, azashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Reka nkubwize ukuri, Uwiteka afite ibyo abikiye abakiranutsi, ntabwo azabareka. Ngo azashisha nk'umwerezi w'i Lebanoni, ngo azashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni, ngo azagumya kwera imbuto no mu busaza. Haleluya! Umuntu wese ukiranukira Imana, Imana imuhozaho ijisho. Ntabwo igihe cye kizagera ngo yume, ntabwo azagira icyo akora ngo ashoberwe. Umukiranutsi ngo azashisha, azashisha. Haleluya! Bivuga ngo ibyawe bibyibushywa n'Uwiteka. Iyo twamukiranukiye ntacyo twamuburana, iyo wamukiranukiye ntabwo yagutererana. Haleluya! Ndavugana nawe iki gitondo, wongere utekereze, wongere ugenzure nimba ugendana n'Imana koko. Ndashaka ko iki cyumweru wibwira, ukitekerezaho, ukavuga ngo: "Ese nari ntagukiranukira? Ese Uwiteka ndagukiranukira? Ese nanjye iyo bavuze abazashisha nk'umwerezi w'i Lebanoni ndimo? Ese ba bandi bazashyirwa imbere nanjye ndimo? Ese Uwiteka mu buzirikana nanjye ndimo?" Kuko Uwiteka amaso ye ari kubamukiranukira. Bene Data, naje kukubwira ngo amaso y'Uwiteka ari kubamukiranukira, amaso y'Uwiteka ahora kubamukiranukira. Ubuzima bw'abamukiranukira abuha agaciro. Kiranukira Uwiteka uko bwije n'uko bukeye. Naje kukubwira ngo iki gitondo mu byo wibwira wongere usuzume: ese ukiranukira Imana? Ongera usuzume: ese uragendana n'Imana? Ese koko ibyo wibwira ngo turi kumwe, muri kumwe, ibana n'abayikiranukira? Nimba hari ibidatunganye, banza utunganye inzira zawe kugira ngo Uwiteka akwishimire. Bene Data, nta na rimwe Uwiteka agiye yishimira abatamukiranukira, kandi iyo tumukiranukira tugomba kugenzura intambwe zacu. Genzura intambwe zawe, genzura ururimi rwawe, genzura imikorere yawe, genzura imivugire yawe, genzura ibyo ugenderamo byose. Biranezeza Uwiteka? Ese Uwiteka nta gihe adutesha ntitwumve? Ariko ndashaka kukubwira ngo Uwiteka yishimira abamukiranukira. Mwene Data, ibintu byose wakora hatarimo gukiranukira Imana bifite igihe gito ukabibura, bizabaho igihe gito birarangira. Ariko igikomeye ni uko umutima wawe wakomatana n'Imana. Ndashaka kukubwira ngo iri jambo ritubwiye ngo abakiranukira Imana, ngo abakiranutsi bazashisha nk'umukindo. Ni ukuvuga ngo iyo twakiranukiye Imana dushishira mu bwami bwayo, dushishira mu biganza byayo, dushishira mu kubaho kwayo. Ngo bazashisha, abakiranutsi bazashisha, ngo bazashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Uwiteka ajya ashyira hejuru abamukiranukira. Iyo wamukiranukiye agushyira hejuru ya bya bindi byose byakuburanyaga, agushyira hejuru y'abakomeye, agushyira hejuru y'ibikomeye, agushyira hejuru y'ibidashoboka. Uwiteka agushoboze kumukiranukira. Kuguhemukira. Ndavuga nawe ngo iki gitondo usenge ubwira Uwiteka ngo ongera unkomeze, ongera unkomereze mu kubaho kwawe, nshobore kugukiranukira, nezeze umutima wawe, kugira ngo iby'abakunezeza ntibikanceho, iby'abakunezeza ntibikajye kure yanjye. Ese wibuka gukiranukira Uwiteka ko ari ryo banga ryawe nanjye? Ese wibuka ko Uwiteka yita ku bamukiranukira? Ese wari uzi ko nta rindi banga dufite ryatuma tubaho ko abandi batabayeho atari ukumukiranukira? Naje kukubwira ibanga rikomeye ni uko twakiranukira Uwiteka, kuko amaso y'abamukiranukira ntigikura amaso ku bamukiranukira, nawe ntizagukura amaso n'umukiranukira. Bene data, nubwo waca mu bikomeye, ariko iyo ukiranukira Imana, ijisho ryawe rizaguhoraho, rizakurengera, naho byaba bikomeye irakurengera. Reka nkubwire, iki gitondo ndashaka kuvugana nawe ngo wongere utekereze, ubwire Imana ubushobozi bwo gukiranukira, mpa kugendana nawe, mpa kuba umwe mu bagukiranukira, mpa kuba umwe mu banezeza izina ryawe. Icyubahiro kibe cy'Uwiteka Imana. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu, ndagushima kandi nkuzamura icyubahiro. Ijambo ryaratubwiye, Wera wa Isirayeli, ngo abakiranutsi bazashishira, bazashisha ngo nk'umukindo. Haleluya! Ngo bazashisha nk'umukindo, ngo kandi bazashyirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Mwami, uduhe gushishira mu biganza byawe, uduhe gukomerera mu biganza byawe. Mwami wanjye, udushoboze kugukiranukira kugira dukomeze gushishira muri wowe kandi dukomeze gushyirwa hejuru nawe. Papa, Wera wa Isirayeli, ndakwinginze ngo uduhe kugukiranukira. Wongere, Mwami wanjye, vugana n'imitima yacu. Aho tutagukiranukira tubabarire, ariko icyo tugusaba, dushoboze kugukiranukira. Duhe kugenda nk'uko ushaka, duhe gukora ibyo ushaka no kuvuga ibyo ushaka, duhe gukora ibitunganye, kuko ijisho ryawe rihora ku bamukiranukira. Turabizi neza ko amaso yawe ari kubakiranukira. Uwiteka, Uwiteka udushoboze, Uwiteka udukomeze, Uwiteka utujye imbere, Uwiteka udutunganyirize inzira, uduhe kugendera mu byizerwa, uduhe kugendana nawe tutagucumuyeho, kubw'icyubahiro cyawe, mu izina rya Yesu. Bana na buri muntu muri iki gitondo, dukomeza gutekereza ku gukiranukira ko ari ryo banga dufite. Mwami, ndagushimye, uzamuye icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen, amen. Shalom, shalom. Imana ibane namwe, ibashoboze kwikiranukira kugira ngo ikomeze kubishimira muri byose. Yesu abaha umugisha.